mbese Yesu ajya anyitaho mu byago no mu mahoro, mu mibabaro no mu miruho no mu rugendo rurushya, anyitaho arandinda mu mibabaro yanjye, mu bihe merewe nabi umukiza wanjye anyitaho. Mbese Yesu ajya anyitaho iyo ngenda mu mwijima, iyo mwijima wakungose, mbese Yesu amba bugufi, anyitaho arandinda mu mibabaro yanjye, mu bihe merewe nabi umukiza wanjye anyitaho. Mbese Yesu ajya anyitaho iyo nguye mu bishuko, iyo mbabaye niyo mbogoza, mbese Yesu arantabara, anyitaho arandinda mu mibabaro yanjye, mu bihe merewe nabi umukiza wanjye anyitaho. Mbese Yesu ajya anyitaho iyo nsezeye ku nshuti, iyo mbabazwa simpumurizwe, mbese Yesu ababireba, anyitaho arandinda mu mibabaro yanjye, mu bihe merewe nabi umukiza wanjye anyitaho, anyitaho arandinda mu mibabaro yanjye, mu bihe merewe nabi umukiza wanjye anyitaho. Mu murima wa Edeni habagamo ibyiza gusa, umunezero wari impande zose, inyoni mu biti zaririmbaga icyubahiro cy'Imana n'urukundo, ibyishimo biba mu ijuru, uwabuze yarabonetse, Yesu apfira ku musaraba, inkuru nziza itaha mu ijuru yuko umuntu yacunguwe, kubera uwo musaraba mwiza Edeni ntago yaheze, tuzayibona igihe nikigera, umusaraba nzawirata nta kugeza ubwo nzabona uburuhukiro. Nuko Satani ashuka umuntu aracumura, za nyoni ziba zitakiririmba, Imana nayo ibazi bibaye, nuko ubwiza bwa Edeni burashira, ibyishimo biba mu ijuru, uwabuze yarabonetse, Yesu apfira ku musaraba, inkuru nziza itaha mu ijuru yuko umuntu yacunguwe.
musaraba mwiza Edeni nabwo yaheze tuzayibona igihe nikigera umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro ibyishimo biba mu ijuru uwabuze yarabonetse Yesu apfira ku musaraba inkuru nziza itaha mu ijuru yuko umuntu yacunguwe kubera uwo musaraba mwiza Edeni nabwo yaheze tuzayibona igihe nikigera umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro nuko inama iraterana ibintu byari bikomeye Yesu yemera gupfira umuntu mu ijuru huzura umuco inyoni ziraririmba kuko uwari ubuze yari abonetse nuko inama iraterana ibintu byari bikomeye Yesu yemera gupfira umuntu mu ijuru huzura umuco inyoni ziraririmba kuko uwari ubuze yari abonetse ibyishimo biba mu ijuru uwabuze yarabonetse Yesu apfira ku musaraba inkuru nziza itaha mu ijuru yuko umuntu yacunguwe kubera uwo musaraba mwiza Edeni nabwo yaheze tuzayibona igihe nikigera umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro ibyishimo biba mu ijuru uwabuze yarabonetse Yesu apfira ku musaraba inkuru nziza itaha mu ijuru yuko umuntu yacunguwe kubera uwo musaraba mwiza Edeni nabwo yaheze tuzayibona igihe nikigera umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro umusaraba nzawirata nakugeza ubwo nzabona uburuhukiro twicishe bugufi dusenga Imana. Data Uwiteka mu Imana yacu abana bawe ubwoko bwawe abakuru n'abatoya twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe duciye bugufi tuje tugushimira kuri Imana ikomeye kuri Imana yaremye umuntu ndetse ijambo ryari tuvuga ngo habuzeho gato ngo se n'abamarayika ko wararemye umuntu mu buryo butangaje turabigushimira ndetse uko waremaga byari byiza ariko icyaha kije mu isi Satani icyari cyiza aragihindura ariko ntabwo waretse umuntu ahubwo watanze umwana wa Yesu Kristo kuko ijambo ryari tubwira ko wakunze abari mu isi cyari byatumye utanga umwana wa Yesu Kristo kugira ngo abamwizera bose bahabwe ubugingo buhoraho. Ibyo ni ibyiringiro bikomeye kandi bishyitse izina ryawe rihimbazwe Imana. Twongeye gushimira ko muri byose wagiye wigaragaza nk'Imana ndetse no mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi bigaragaza nk'Imana kuko
mu buryo bwawe ndetse mu bushobozi bwawe uduha n'uburyo kugira ngo tubashe kuba turi kumwe duhuje imitima ndetse tukabasha no kuganira mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ibyo nabyo ni byo kugushima kuko twagombye kuba buri wese yiherereye we yigunze, ariko ntabwo ariko bimeze, ahubwo waduhaye uburyo kugira ngo tubashe kuvugana turi kumwe na bagenzi bacu kandi turi mu bihe bikomeye. Ibyo nabyo turabigushimiye data kuko waduhaye uburyo bwo kuvugana muri ubu buryo no gukomezanya. Turagushimira rero izina rya rimbazwe Mana. Turagushima rero ko uduhaye n'amahirwe yo guterana ndetse kuri uyu murongo tukabashaho kuwigiraho ibyigisho bitandukanye. Ni muri ubwo buryo tugushimiye umwanya wose watambutse mu byigisho twize byose kandi byatugiriye umumaro kanatwungura mu kwizera no mu gukomera mu kwizera mu bihe bikomeye. Aho rero turagushimiye kugira ngo ubu dukomereze kwizera ndetse twongere no kukwereka n'uyu mwanya tugiye kumarana none twiga ijambo ryawe ndetse ugiye kutwigisha ukoresheje umugaragu wawe Damascene. Turakwinze kugira ngo Mana umukoreshe kuba ari we, ahubwo aba ari wowe wivugira kugira ngo umuyoboro w'ijambo ryawe, kandi natwe ufungure amatwi yacu kugira ngo turusheho gutega amatwi twumve ijambo ryawe, twumve icyo wamudutumyeho. Nuko turagusaba kugira ngo umukozi karaka umunwa kugira ngo Mana avuge ashize amanga, maze avuge avugishwe nawe, avuge ijambo ryawe data. Nuko turakwinjiza kugira ngo uhire umwanya turimo wose, kandi niturangiza nabwo turagushima duhimbaza izina ryawe. Komeza ubane na buri wese, utwongerereho ubuntu bwawe buri, maze uduhe amahoro aseshe ku mutima ndetse buri wese arusha kunezezwa n'ukuri Imana ikomeye kandi dufite imigambi byiza. Nuko icyubahiro kibi cyawe tubyambuje mu izina rya Yesu wacu. Amen. Ngije amahirwe duwa Yesu, n'ubufite umunezero mwinshi, razwaga cyiza nacukuwe yawe n'umwuka natugarabe. Nibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza udasiba. Nibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza udasiba. Nikaze ndamwiyeguriye, ndumvinishe mubisane rwose, narokotse kubw'ubuntu bwe, none ntegereje iby'ijuru. Nibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza udasiba. Nibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza udasiba. Sinkiri uwanjye ndamwihaye, niwe wampaye arangatura. Mbe maso nsenge ntegereze, maze ubuntu bwe bunyuzure. Nibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza udasiba. Nibyo ndirimba
udasiba nibyo ndirimba nibyo mvuga shima umukiza udasiba nibyo ndirimba nibyo mvuga shima umukiza udasiba. Amen. Amen, amen. Amen, amen. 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 Murakoze bavandimwe, rero nk'uko twese tubizi isi yose iri mu bihe bikomeye. Isi yose iri mu bihe biteye ubwoba, ibihe buri wese yibaza igihe bizarangirira tugasubira mu buzima busanzwe. Turi mu bihe umuntu yuzisha undi, kabone niyo yaba yarasanzwe ari inshuti ye magara, kabone niyo yaba ari umuvandimwe we, umwana we cyangwa umubyeyi we. Uwo umuntu apfa kwegera muri iki gihe ni uwo babana mu nzu, kuko ntaho yamuhungira. Muri iki gihe ujya guhura n'umuntu ugitekereza kumukwepa ngo mudahura, ugasanga we yabikoze kera yagukwebye. Turi mu gihe umuntu nawe ubwo yitinya. Nkanjye ubwanjye iyo nagiye hanze, nagiye guhaha cyangwa nagiye ku kazi, ntinya kwikora ku munwa cyangwa ku mazuru igihe ntarakaraba, kuko ntabwo mba nizeye neza niba intoki zanjye zitahuye na mikorobe ya coronavirus. Muri iki gihe rero turimo, naratangaye cyane. Natangajwe nuko mbere y'uko iki cyorezo cya corona kiba, iyo mu bihe byashize habaga ikintu kidasanzwe, ikintu gikomeye cyabaga mu gihugu runaka, abanyamakuru hafi ya bose byibuze abanashoboye kumva batangiraga amakuru bavuga bati mu gihugu runaka ni apocalypse, bivuga ngo ibyahishuwe. Natanga nk'urugero rw'igihe cya tsunami muri Thailand, igihe cy'umutingito muri Haiti, cyangwa tsunami muri Japan, n'ibindi biza byabaye hirya no hino. Umunyamakuru wese wajyaga gutangira yaravugaga ati muri Haiti, muri Japan, nanga no muri Thailand, ati na apocalypse, ibyahishuwe. Ariko naratangaye ko muri iki gihe nta munyamakuru warikoresheje. Nabwiye umufasha wanjye tubana, niba abanyamakuru bitaga ikiza cyabaye mu gihugu runaka ko ari ibyahishuwe, ko ntari numva bavuga iki cyago cyugarije isi yose ko ari ibyahishuwe. Icyakora ni byiza barakoze, kuko bakinaga n'ijambo rikomeye. Ku badasoma rero cyangwa badasobanukiwe ibyanditswe byera, bafata igitabo cy'ibyahishuwe nk'igitabo gihanura amakuba gusa, kandi nyamara si byo. Uyu munsi rero Imana ikaba yashatse ko tuganira ku mutwe w'amagambo uvuga ngo duhumuke. Umutwe w'amagambo uvuga ngo duhumuke. Turebe isomo riri muri Matayo igice cya 24. Ntabwo tugisoma cyose, turahera ku murongo wa 9 tugeze ku wa 31, uvuga ibyo kugaruka kwa Yesu. Yesu ubwe wivugirira ibyo kugaruka kwe. Handitswe ngo, Matayo 24 umurongo wa 9 kugeza kuri 31. Handitswe ngo, ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica. Muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane. N'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ariko uwihangana akageza imperuka
niwe uzakizwa. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi, n'uzaba ari hejuru y'inzu yere kuzamanuka ngo atware ku bintu byo mu nzu ye, n'uzaba ari mu mirima yere kuzasubira imuhira ngo azane umwenda we. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano. Namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa isabato, kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyo minsi iyaba itagabanijweho ntihajyaga kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi izagabanywaho. Icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba. Nuko nibababwira bati dore ari mu butayu, ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi, ntimuzabyemere. Kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'Umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye Umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukagera iyindi mpera yaryo. Hano rero tubonye amagambo ya Yesu. Aya ni amagambo yavuzwe na Yesu ubwe, avuga ibyerekeye ibyo kugaruka kwe. Harimo amagambo akomeye ndetse amagambo ateye ubwoba. Ku murongo wa 21 cyane cyane uyu murongo niho avuga ati kuko muri iyo minsi hazabaho imibabaro myinshi itarigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi uzongera kubaho. Ibi Yesu yabwiye abigishwa be rero, bashiki banjye bavandimwe, yabibwiye abigishwa be ba kiriya gihe, nibyo atubwira natwe uyu munsi. Ariko ni amagambo akomeye nk'uko nabivuze kandi nk'uko twabisomye. Ariko twibaze Yesu ari kubwira umunyarwanda wariho muri 1994 akuze azi ubwenge, akabwira bariya navuze bagezweho n'ibiza, tsunami n'imitingito n'ibindi bikomeye bigenda biba, ndetse n'ibi turimo muri iki gihe. Ibi byose akatubwira ati ni ubusa ugereranyijwe n'ibizaba muri kiriya gihe, igihe cyo nzagarukiraho. Imibabaro itarigeze kubaho kandi itazabaho ukundi. Mwibaze Yesu ari byo avuga uyu munsi, ati ibingibi mubona byose ni ubusa, ibingibi mwabayemo byose ni ubusa, ati kiriya gihe hazaba ari igihe gikomeye. Yesu rero
ntabwo avuga aya magambo kugira ngo adutere ubwoba, kugira ngo tugire ubwoba, ahubwo yavuga kugira ngo tugire ubwenge kandi twitegure kuzahangana n'ibyo bihe bikomeye. Nawe kandi aravuga ku murongo wa 25 aravuga ati dore bibabwiye bitaraba. Yesu urumva ko aduteguza kugira ngo tutazatungurwa. Yesu ntabwo azaza dutunguye. Iki cyago cya corona cyaje kidutunguye, ariko Yesu naza ntabwo azaba dutunguye, kuko ibingibi yabivuze hashize imyaka 2000 birenga. Ubwo rero twebwe tugomba guhora twiteguye. Ijambo ry'Imana ritubwira ibyo ku bwa Nowa, rikatubwira ibyabaye i Sodoma na Gomora, ndetse bamwe bakabifata nk'imigani cyangwa ibitekerezo kuko bumva bitabaho. Muvandimwe mushiki wanjye, dufungura amaso. Corona iri kubera mu maso yacu, ntabwo ari inkuru mbarirano ngo kera habayeho. Uko twabwirwaga ibya Nowa, uko tubisoma, uko dusoma ibya Sodoma na Gomora, abakerensa ijambo ry'Imana ntabwo babiha agaciro, babyita ibintu by'inkuru, ibintu bimeze nk'ibitekerezo, ibintu bitabayeho. Mu mezi make yashize, nta muntu wiyumvishaga ko twaba mu bihe bimeze nk'ibi, isi yose igahungabana. Nta muntu wabitekerezaga, ariko bwarakeye biraba. Ibi bihe rero ndagusabye muvandimwe ngo biguhumure kandi nanjye bimpumure. Hari igitekerezo ngo isekurume y'ihene yaranyereye maze igwa mu myumbati yari yanitse ku kirago, ya myumbati y'ubugari. Nuko ibonye irimo yigaragura mu myumbati, iravuga iti kandi nyamara urupfu rurancirira amarenga nkaba umwana. Bavandimwe rero bashiki banjye, natwe nk'abategereje kugaruka k'umukiza wacu Yesu, iki cyorezo gikwiye kutubera mesaje yongera kudukangura, tugatekereza kuri uriya munsi Yesu ubwe yivugiye ko azaba ari iminsi y'imibabaro itarigeze kubaho kandi itazongera kubaho. Ahangaha twebwe dutekereze ubungubu iyo minsi ukuntu izaba yifashe, iminsi Yesu avuga ati ni iminsi itarigeze kubaho kandi itazongera kubaho. Ibi byose twanyuzemo ni ubusa ugereranyije n'uriya munsi. Muri iki gihe rero tubona isi yose idagadwa kubera corona, kubera yuko tutagisabana nk'uko byahoze mbere. Ariko nyamara iyo urebye indege, amato, za gare ya moshi, imodoka birakora cyane cyane ibitwaye ibiribwa n'ibindi bikenerwa mu buzima bwa buri munsi. Ibitaro, farumasi, magaze z'ibiryo, radiyo, televiziyo, telefone, gazi, amazi, amashanyarazi, byose birakora, ndetse n'ubu twashoboye guterana hakoreshejwe ikoranabuhanga. Twibaze rero igihe ibi byose mvuze hamwe n'ibindi bizaba byahagaze byose, maze dushaka ubuhungiro bigishoboka. Kuko muri kiriya gihe ibi ngibi nubwo tuvuga ngo turi mu bihe bikomeye, muri kiriya gihe Yesu azagarukiraho, ibi ngibi ntabwo bizaba bikora, nta nubwo tuzaba dushobora kuvugana nk'uku nguku. Imana itubabarire kugira ngo dufungure amaso, duhumuke. Yesu ati ibi mbibabwiye bitarabaho,
Yesu araduteguza. Yesu ntashaka ko tuzatungurwa, kandi Yesu ni Imana. Ibyamuvuzweho mu kanwa k'abahanuzi byose byarasohoye uko bingana. Yesu rero ibyo yivugiye ubwe sibyo bizabura gusohora. Ese wowe nanjye twiseguye kuzashikama muri biriya bihe bitazaba byoroshye? Aho tuhibaze niba twiteguye kuzashikama muri biriya bihe Yesu azagarukiraho. Ibi bihe turimo bidukangure, biduhumura amaso, kandi dufata ingamba. Ngarutse rero kuri ba banyamakuru bafata ibyahanuwe nk'ibihe by'amakuba gusa. Ntabwo ari byo, kuko iyo usomye ibyahishuwe neza usanga ahubwo ari igitabo cyiza cyane. Ni igitabo kirimo ibyiringiro byinshi. Ni igitabo tubona ko Imana yacu ishobora byose kandi ifite byose mu biganza byayo. Ni igitabo cyemeza neza kugaruka kwa Yesu ari umwami n'umucamanza, kigaduha imbaraga zo gushikama mu kumwizera no kumvira amategeko ye. Ni igitabo tubona ko abemera Yesu nk'umukiza babarirwa mu bwoko bw'Imana, kandi intsinzi ari iyabo n'ibirinda ibishuko, kandi bagira Yesu nyambere. Ni igitabo tubonamo ko ikibi, akarengane n'urupfu bizakurwaho burundu. Ni igitabo tubonamo ko amasezerano ya Yesu azaba, kandi tugomba kumukurikira no kumwiyegurira byimazeyo. Turebe ugutegeka kwa kabiri igice cya 30 umurongo wa 19. Ugutegeka kwa kabiri igice cya 30 umurongo wa 19. Uyu munsi ntanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja yuko ngushyize imbere ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo. Ni ukuhitamo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. Imana rero yacu mu rukundo rwayo ruhebuje yaduhaye byose, ariko mu byo yaduhaye byose harimo umudendezo ntavogerwa wo guhitamo. Mu rukundo rwayo yaduhishuriye ikoresheje Yohana kugira ngo duhitemo. Ni ibihe rero byo kurimbuka ku babihisemo, ku bazaba barabihisemo. Ni ibihe kandi byo gucungurwa ku bazaba barabihisemo. Nk'uko twabibonye, biriya bihe byo kugaruka kwa Yesu, uwahisemo kurimbuka azarimbuka, uzahitamo kubaho kandi agacungurwa azacungurwa. Mediatrice yadusomeye muri Yohane igice cya 10 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 10. Uyu ni Yesu uvuga aya magambo. Nuko Yesu arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko ari ingerembo ry'intama. Abambanjije bose barabajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvise. Ni ingerembo, umuntu ninjira muri njye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone bwinshi. Yesu ashimwe cyane. Yesu ati ni ingerembo. Muvandimwe mushiki wanjye,
uhitamo n'ukwawe, uhitamo n'ukwanjye. Mureke duhitemo kuzaba muri iriya si nshya n'ijuru rishya, aho Satani n'urupfu bizaba byaratsembweho. Yesu rero nk'uko tubibonye, niwe rembo rimwe rukumbi, kandi arahamagara ushaka kwinjira ngo yinjire akizwe. Yesu araduhamagara twese, ntawasiga. Aratumira ati muze mwinjire mu irembo. Ni njye rembo. Yesu niwe rembo rimwe rukumbi. Araduhamagara kugira ngo twinjire dukizwe. Muri iyi minsi rero ya corona, baraduhamagara, baratubwira ku maradiyo, baratubwira ku mateleviziyo bati mugume mu ngo zanyu. Baratubwira kuguma mu ngo zacu kugira ngo twirinde corona. Abanje rero nabwira abinjiye muri Yesu Kristo kugira ngo tugume muri we, kandi ndarika abatari binjira kugira ngo bagire bwangu akiri ku ntebe y'imbabazi. Yesu niwe rembo ryonyine dushobora kwinjiramo tugakizwa. Abinjiye tugume muri Yesu, nkuko muri iki gihe batubwira ngo tugume mu ngo zacu. Ubuhungiro buri muri Yesu. Abinjiye tugume muri we kugira ngo dushobore kuzahangana na biriya bihe, kugira ngo dushobore kwihisha ibihe bikomeye. Yesu ubwe yavuze yuko ari ibihe bitigeze kubaho kandi bitazabaho ukundi. Utarinjira nawe, Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi, ariko igihe azayivaho yenda bizaba bitinze. Nabwira rero utari yinjira kugira ngo agire bwangu uyu munsi nawe yinjire, kugira ngo ahunge umujinya w'Imana kubera ibyaha byuzuye isi. Ababyeyi babizi neza kundusha ibyo umubyeyi utwite acamo mu gihe cy'amezi 9 yose. Iyo mibabaro yose ntabwo ayumva cyane, kuko aba afite ibineza neza byo kuzabona uruhinja. Natwe tuzaca mu bikomeye bitigeze kubaho, ariko igishimishije ni uko Yesu aduhishiye ibyiza amaso atabonye, amatwi atumvise, ngo hahirwa bihangana kugeza ku mperuka. Muvandimwe mushiki wanjye rero, Satani arazerera ashaka abazarimburanwa nabo. Yabuze ijuru, azi yuko kandi atazarisubiramo, kandi azi yuko afite igihe gitoya. Arashaka rero abo yisasira, ashaka abazarimburanwa nabo, ariko muri abo ngabo ntitugomba kubarwamo. Tugomba kumugendera kure, tugomba guhungira muri Yesu, ndetse tugahamagara n'abandi, si twe twenyine, tugatumira n'abandi kugira ngo tubereke ubuhungiro bahungiramo bagakira. Mureke rero tugume muri Yesu, atubere ubuhungiro, kandi Imana ibidufashemo. Nibyo mbifuriza kandi nanjye niyifuriza. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. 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 Nzaririmba, nzahimbaza izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe. Nzaririmba, nzahimbaza izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe. Reka ndirimbire umukiza wanjye, muvugirize ingoma bitinda nezerwe. We wankunze nk'abangesheje uyu munsi, nta kiguzi nabona namuha uretse icyo nshoboye.
indirimbo nzaririmba nzahimbaza izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe nzaririmba nzahimbaza izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe mvuza cyanda ngurura ijwi ryanjye ndirimbira uwo mwami ushoboye ibikomeye ku muntu kereka ndetse arahari ariko ntiyabyemera narindi turo namuha uretse icyo nshoboye indirimbo nzaririmba nzahimbaza izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe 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 izina ryawe ndetse n'ubwiza bwawe. Mana yacu mubyeyi mwiza ugira ubuntu umutangabugingo uremye wa byose mugenga wa byose abana bawe turi imbere y'ubwiza bwawe kuri uyu munsi wejeje wahaye umugisha twongera kugushimira mwami uburyo ukomeje kubana natwe uburyo ukomeje kutwemerera kuduterana nubwo turi mu bihe bibi ariko ukaba ukiduha amahirwe yo kugira ngo twongere kuganira ku by'ijambo ryawe mwami uhimbazwe. Amen. Ibihe bikomeye ibihe byatunguye umwana w'umuntu ariko mwami wowe ntabwo byagutunguye nuko tugusabye kugira ngo ibi bitubere message cyane cyane nk'abadivantiste twiteguye kugaruka kwa Yesu ndetse n'abandi bose kugira ngo mwami bibye cyo kugira ngo dusubize agatima impembera kugira ngo tukanguke nk'uko Yesu yabivuze ati hazabaho ibihe bikomeye bitigeze bibaho kandi bitazabaho ukundi ibi tubona ntabwo twabigereranya na kiriya gihe azaba ari igihe gikomeye Yesu yavuze ko azaba ari igihe cy'imibabaro myinshi ariko mwami Imana ishimwe ko waduhaye guhitamo ari urupfu cyangwa ubugingo mwami ndagusabye ngo utugenderere maze duhitemo neza kugira ngo duhitemo ubuhungiro duhitemo Yesu Kristo atubere ubuhungiro kugira ngo dushobore guhagarara tudatsinzwe mwami kiriya gihe tuzabe dufite ibyiringiro bikomeye kandi tuzabe twarahungiye muri Yesu nuko umwanya n'uyu nguyu kuko ejo atari ahacu nicyo gituma tugusabye mwami kugira ngo utugenderere kugira ngo twere guterwa ubwoba gusa n'ibyo tubona n'ibyo twumva ahubwo mwami tugira ubwenge maze dufate ibyemezo bikwiriye abana bawe kandi tubibwire n'abandi tubabwire ko Imana ikiza mwami ijambo ryawe ni iry'ukuri kandi ni iryo kwizerwa nuko tukuzabye kugira ngo uryandike ku nkingi z'imitima yacu kugira ngo rituyobore kugira ngo ridukomeze
Mana data dufata ingamba zikwiriye, ingamba zo kubana na Yesu, ingamba zo guhungira muri Yesu, tuzi yuko ari we rembo rimwe, nuko mwami tuzashobore kuzabana nawe mu bwami bw'ijuru. Kandi dufite ibyiringiro yuko Yesu yavuze ati muzakizwa nimunkungiraho. Nuko mwami duhitemo guhungira kuri Yesu. Mana data, ibi bihe tugusabye kugira ngo bibe ibyo kuduhuza n'Imana data, kandi bibe ibyo kuduhuza natwe ubwacu. Nubwo tudahura kubw'imibiri, ariko imitima yacu igikomeza guhurira imbere yawe, kandi dukomeze gusangira ibyiza. Nuko turasabira abarwayi aho bari hose, kugira ngo ikiganza cyawe gikiza kibakoreho. Turasabira abafite ibibazo bitandukanye, kugira ngo mwami Imana ubagenderere. Twese hamwe utubashishe kwitegura, kugira ngo duhore twiteguye, duhore turi maso. Yesu Kristo nk'uko yabivuze ko azaza ku munsi tutazi, Mana data tubifate oseriye, ntituzatungurwe, kuko nawe ntiyashatse ko tuzatungurwa. Ati dore ibi byose bibabwiye hakiri kare. Nuko tugusabye kugira ngo ibiturangaza byose tubitere umugongo, maze mwami dushaka ibiduhuza nawe, aba ari byo biba mu ntekerezo zacu, aba ari byo biba mu migambi yacu. Nuko ukomeze kubana natwe, ukomeze kutugirira neza. Kandi mwami twongeye gusabira isi amahoro, amahoro yabuze kubwo ibyaha byacu, kuko twimitse izindi imana zitareba, imana zitavuga. Ariko byaragaragaye yuko imana zimitswe z'ubutunzi, imana zimitswe z'ubwenge, imana zimitswe z'imbaraga, ko ntacyo zishobora kutumarira muri iki gihe, ko zidashobora gucungura umuntu, ko ari wowe wenyine, ko ari wowe Imana yonyine, Imana irema, Imana ikiza, Imana izura abapfuye. Nuko mwami tukugire nyambere mu bugingo bwacu, kandi tubwire n'abandi batarakumenya, kugira ngo bamenye ko hari Imana mu ijuru, ko hari Imana imwe yaremye byose, kandi ko hari Imana ishobora byose. Nuko duhe gutunga imitima y'ubwenge, tumenye aho tuva, tumenye aho tugana. Ni mu izina rya Yesu twambaje twizeye urakoze. Amen.